nta umuntu wabikose ntabwo nje byanambaje cyane nk'umuntu umubyeyi kuba umuntu muzima uzina uziko ubuzima buryo hagafata umwana akamutwita amezi 9 arangije akamwica akamusesika mu gapfa kuriye nje nk'umubyeyi byambaje cyane ntabwo byigeze binyubakana gatoya uyu mugabo witwa Sibomana ubwo yagenda gasyaga ashaka ibicupa gurisha yaje kugera ahazwe mu cyaha hafi mu murenge wa Gitega niko kureba mu mufuka ngarebe ko yabonamo iyi mari yashaka kugurisha yeguye umufuka asanga mu umwana wamaze kwitaba imana aho avuga ko yabari nyina wamubyaye akamujugunyamo arimo arasobanurira umunyamakuru wa BTN TV uburyo yabonye uyu murambo wa nyakwigendera impanda mu cyaha hafi uyu w'igitaka ngiye gucuruza imana nifitanye n'umudamu wanje noneho umudamu ubwo ndabwanira rero buretse mbanze ndaye muri rapubere muri bya bishingo ndaye ko navuna imari nkuko nyine tusanzwe tubikora umugore arahagarara ndagenda mu mfuka wa mbere mbona nta kintu kirimo mbona no mufuka wa kabiri mbona nta mari irimo nkoze mu kandi gafuka numva ikintu kiraremereye nkozeho gutyo neguye akantu kagafuka mba mbonye udusatsi nitegereje neza mbona ko ari nk'umwana ubwo misamagara umudamu wari uri hafi hari munsi y'umuhanda mbwa nti mbonye umuntu umeze nk'umwana nimuze turebe ubwo nibwo bahise baza duhita tuhagera baratangira barajana batubona neza ko ari umwana nkurikije nuko namenye ko n'umwana ufite imisatsi n'umwana usa naho mukuru nje nuhubwo nyimbona asa naho yarasanzwe ari yaravutse amazi nk'icyumweru cyangwa iminsi nk'ine kuko ntabwo ari agahinja kaba kataragize igihe cyo kuvuka kari karagejeje igihe ku ruhande rw'abaturiye aha habonetse uyu murambo w'uru ruhinja bawushyize mu gafuka bakarenzaho n'agatambaro hejuru banenze igikorwa cyakozwe n'uyu mugizi wa nabi utaramenyekana kuri ubu ngubu utaramenyekana cye nari ndi araye ipfo mu rugo n'umubyeyi w'umugabo manutse aravuga ngo hararugu bataye umwana natwe tuzamuka tuje kureba nasanze umwana bamushyize mu gafuka noneho ubundi bwo nyine araza mutereka hariya ni kuriya twabibonye yapfuye ari uwo mubyeyi akamushyiramo aha ngaha bakomeza bagira inama bagenzi babo bagifite imyumvire nk'iyi ya nyine natwe babyatubabaje nk'umubyeyi yaba umubyeyi cyangwa n'umukobwa akabona twite kabyara umwana akamuta sibwo uba urumva rimeze gute umuntu wabikose ntabwo nje byanambaje cyane nk'umuntu w'umubyeyi kuba umuntu muzima uzina uziko ubuzima buryo hagafata umwana akamutwita amezi 9 arangije akamwica akamusesika mu gapfa kuriye nje nk'umubyeyi byambaje cyane ntabwo byigeze binyubakana gatoya nje nk'umubyeyi kuko ndi umuntu w'umugabo kandi mfite abana barenze babiri urumva ndakuze rero icyo nagiye inama ababyeyi nuko niba atwite akaba yagiye gukora imibonano n'umuntu abishaka kandi abyishimiye akimara kubona atwite yagombye no kwakira kubyara kandi ikiri kintu nasaba ni ukugira ngo ahantu hari umubyeyi waba utwite nubwo byabitaramenyekana bikwiye kumenyekana kugira ngo nibura na leta nayo igikora igenamigambi cyose imenye guperereza imenye ngo umuntu wakoze ibi bintu n'uyu bitewe n'uko batabonye yabyaye kandi bari bamuzi atwite ubwo umunyamakuru wa BTN TV yahageraga ubuyobozi bw'akagari bwari bwamaze kuhasesekara inzego z'umutekano ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB narwo rwatangiye iperereza mu gihe twifuje kuvugisha ubuyobozi bw'aka kagari ubwo twahuriraga ha gusa bagahamya iby'aya makuru ariko bakatubwira ko bakiri mu iperereza iyi nkuru tuyibagejejeho mu gihe kuri uyu wa mbere nabwo ahazwi nko ku isoko rya Kimisagara hasanzwe umwana w'uruhinja ahakusanyirizwa imyanda nawe umurambo uri mu gakarito aho bamwe mu baturage bavuga ko iki gikorwa kiri kugenda gikorwa na bagenzi babo kidakwiye bityo bakabyamaganira kure ndetse bakanabasaba kuba babireka ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana mu mudugudu wa Gasasa umunyamakuru wa BTN TV niwe yerekeje kamera ku kibazo cy'urugomo rwa hato na hato rumaze iminsi rwumvikana cyane muri aka gace ngo ari kuri urugomo rugaterwa n'ubusinzi bukabije ibituma abaturage batuye muri aka gace bavuga ko inzego z'ubuyobozi zagakwiye guhagurukira umutekano mu kikunze kugaragara muri uyu mudugudu wa Gasasa uru rugomo ngo rwagaragaye no muri iki cyumweru aho umuturage witwa Nyandwi Fabien ngo yaje gukubitwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace maze ngo kwita bamugira intere kugeza ubu ngo nibwo akiva mu bitaro kandi ngo bamukubise nubwo ngo yabareze ntacyo byatanze ahubwo baracyari hanze bidegembye nahuye nacyo naje mu isantere ninjira aho bita kwa Fabiane nihage koya cyane nk'iminota igera ngo muri 5 nsanga barimo baragambanira uwo bita Dede yuko bari bumukubite ariko ngiye ntango nari nzi ikintu bari gupfa barangije baravuga ngo wowe ntabwo ugomba gusohoka ibyacu wabyumvise icara hangaha
ubwo uko nakicaye aho Dedele yaramanutse bamwumvise bavuga ngo nyandwe niwe beshi kugurukana turete tukwita amaze kwinjira baravuze ngo ubundi ngimbwa zigasasa ngo zira abanyamuhororo kuba bari kumwe n'igasasa bafatanyije nkase kwiceri ngo mfata gahanda kamanuka iwacu mbona bankuriki n'ikinga kugikuta bamwe bahita banca uwo hagati wari urimo ahita avuga ngo de n'ngicyaho kihisha wa mbere ahise nkumvita ikintu cyo mu musaya mba ndaguye maze kugwa bose bahise bazi uko bari mu kabari bakoze ibyo bashaka barambyinagira ntabwo narwanaga n'abantu barenga batandatu icyo bamuhoye nuko bari bagiye gukubita wenda umugabo w'imuhira bakagira umujenya wenda katashye bakaba ari we basigana kuko bari bamujije gusohoka muri ako kabari ngo atamuburira ubundi uyu mudugudu w'igasasa urasuzugura harimo murengo ubwo noneho abangaba rero si ubwa mbere bakubiswe hari n'ujya nguriya nasanze nkumbi hari ahantu hari umugi umugi kano bari bagiciye fata agatenge nari nambaye abandi bose banze kumwegera buriya ni urugo rw'inuza rw'igikano nubwo bavuga ibi banatunga agatoki umuyobozi w'umudugudu wa Gasasa Karekezi Seti ngo kuba ari ushyigikira urugomo rukunze kubera muri aka gace kubera ko ngo babateza urugomo rwa hato na hato bose ngo ababazi ndetse ngo nta na raporo batangaho kugeza naho ngo bakubita abaturage ariko ngo bajya kumuregera ntiyakira ibirego byabo bakavuga ko ngo uburyo uyu muyobozi abayoboyemo muri iyi minsi kojeje isoni cyane kubona yanga kwita ku bibazo by'abaturage ashinzwe kureberera utagira ubabwira ikibazo umudugudu ntacyumve ahubwo ntacyumvise akakubwira ngo nguzamubona nk'ijambo ngiye umunsi yambwiye ntanambabaje ukavuga ngo tujye kwa Petero wagahangwe ngo umudugudu Petero mugihe kibazo cya Petero nkumva ikibazo cyacu uri kuntu yambwiye mbere baturage ntabwo mbeshye yambwiye ngo nzamubona ikibazo umudugudu niba umuregeye wagize ikibazo nuko atavugisha ukuri ngo azace urubanza birangire niba byanze ngakujyane wenda kubwira ati reka nkohereze kwa gitifu mu wabishoboye urifuza ubutabera nyine yuko baturenganurira abantu bagiye batemagura nyine bakaba nabo bantu bakoze icyaha bakababaza impamvu bagikoze n'icyabibateye nyine biteye ubwoba ariko none se umuntu yabifata ate yabigenda urumva ko ari intambara ashaka gukora abo bane ntabwo ari ubwa mbere banemaguye batema ubwo murumuna wanjye yaje bamubwira ngo banyishe nabwo bwa mbere ahageze abari bagwamo nibwo bahise bamutemagura nawe urabona n'inkovu gusa niko yimereye buraha bamubwira ati baranye avuze mu gihe bamagitaka ngo baranyishe mudugudu yahise avuga ngo iyo bakwica byukaga izi saha ujya hehe ubwo mukuru wanjye bari bamugaritse aha ngaha imbere y'umuryango kwa mudugudu nabwo yagiye kudutabara wawe usanga ava amaraso wabwira mudugudu akakubwira ngo nzakwereka icyo kintu kirababaje cyane umuyobozi w'uyu mudugudu wa Gasasa agana na BTN TV ahakana yivuye inyuma ko ibyo abaturage ngo bamurega ko atari ukuri ngo kuko yakiri ibibazo by'abaturage bitandukanye ndetse ngo akabitangira raporo mu zindi nzego gusa ariko yemera ko abateza urugomo muri aka gace bahari ndetse ngo n'abatangiye raporo ngo ni iki kibazo cy'uyu muturage ngo akaba agiye kugikurikirana mu maguru mashya abantu rero bakoreye uyu nyandwi urugomo ndumva babashije kukubwira neza aho baturuka uyu nguyu kuva kubiswe uko yabikubwiraga hari hameze gushira imyaka hafi itatu niba atari itatu niba atari ine sinibuka neza ariko irarenga amakuru ashaka kujyana kuri Libi turatanga rwose kandi turayambuka uwo munyamakuru wa BTN TV yagerageje ku murongo wa telefone kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango tubabaze byinshi ku by'inkuru ariko kugeza aya magingo ntago baratwitaba ndetse nabwo twabandikiye n'ubutumwa bugufi nabwo ntibarabusubiza mu gihe batwitabira kwagaruka kuri iyi nkuru muri uyu murenge wa Byimana iki kibazo cy'urugomo rwa hato na hato gikunze guterwa n'ubusinzi bukabije si ubwa mbere cyumvikana mu itangazamakuru abaturage bakifuza ko inzoga z'inkorano zikunze kugaragara muri aka gace zakumirwa hakiri kare kuko ngo zikomeje guteza ibibazo bya hato na hato abaturage bakifuza ko uru rugomo rwahagarara ndetse ngo n'abateza urugomo bagafatwa iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ndi mu mudugudu wa Gasasa ndi mu murenge wa Byimana aha ni mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo ni muzatsinde Elias utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Mukama mu mudugudu wa Ngoma mu kagari ka Kagina ni nyuma y'inkuru twari twabageje hari gutabaza asaba inzego zigiye zitandukanye ko zakagombye kuba zagira icyo zikora kugira ngo ashobore kuba yarenganurwa maze imitungo asigiye n'ababyeyi be ashobore kuba yayisubizwa nawe ndaburana nawe icyo nabonye n'icyo n'ishyamba ryanjye benda kunsinda hejuru
tubwije kuri ndimo gutakambira mwebwe abayobozi mu bifite ububasha mu ntabare uko nta cyanze imbere y'Imana se nibyuma oya mfite ni foto ibigaragaza no kwa muganga nagiye ntawo ntageze nivuza enda niyo mwana yabikubwira enda nawe bivuge rwo enda hagura muhereze nawe bivuge rwose Nama naravutse nakabumbi bibiri. Sanze ubutaka ari ubwa data. Mbega nakuze nzi ko ari ubwa data. Ariko na n'ubu ngubu navutse buburanwa n'ubu kiburanwa. Arabatsinda kenshi. Ariko kubera amafaranga ntabwo ibyo birangiye. Aha bakomezaga basobanura iby'iki kibazo cyabo ndetse bagakomeza bagaragaza yuko ubuyobozi bwakagombye kurebana ubushishozi kugira ngo bashobore kuba bahabwa iyi mitungo. Bagiye kohereza ubutaka bisanga ubutaka bwacu ishyirano kovemu ryibaruje ubutaka bwacu. Tujya ku isibo cyo kwa Cemani, tujya ku kagari, tujya ku murenge. Tugiye ku murenge batugera ko batubaruje ubutaka bwacu. Ubu baravuga ngo twebwe ntabwo twabishobora tuboreje ku rukiko. Tugeze ku rukiko bari bakuru ko n'undi batubaruje ubutaka bwacu. Dutanga ikirego. Imyaka tugitanze imyaka iba itatu dutanga ikirego ku rukiko. Bakatubwira ngo imyaka ibiri irashize tugiye tubabaza ngo ese ikibazo cyacu ni gito. Gusa ko ntacyo barayisohoye turayifite. Turayifite. Ubu baratubwira ngo bazaza kureba ikibazo cyacu uko kimeze. Ariko imyaka itatu ishize turajyayo turayo twababaza n'ikibazo cyacu ni gito. Ngo tuzaba tuzaza. Twasubirayo. Kutuzaba tuzaza tugiye nk'inshuro nka 20 iri imyaka itatu ishize batubwira ngo bazaza aba kisabwa nuko yagaragaje ibyangombwa by'ubutaka bweye nabo bakazanira ibyabo bakareba ibifite agaciro cyari ibyangombwa bwo bashobora ko bifite ariko ibyabo ntabwo bihuye n'ibyiyunguri bya papa rero z'umuyobozi nuko mwadutaba mwatubwirira urukiko bukadako dutabara kuko ibiti byanjye barabitemye ubuyobozi bw'akagari burabizi ibyangombwa byo kubitema twarabaryeye abatuga ngo twihangane rwo ni urukiko bazaza badutabare tutajya ku rukiko ngo tuzaba tuza nyuma duhanga ngo zarabuze imyaka iba itatu ni mu gihe kuri ubu ngubu uyu Muzatsinda Elias akomeje guterwa n'abantu bafite intwaro gakondo akaba ari asaba ko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo umutekano ukomeje kurushaho gucungwa ibi ngibi nibyo byatumye tuvugana n'umwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze maze adusubiza muri aya magambo kuri iki kibazo ndabona hari n'igihe nzijya kurwanirayo kugira ngo barwanye 2020 koperative yari yazanye icyo gihe yari yatsinze azana umuhesha w'inkiko w'umwuga ngo amurangirize urubanza no muri koperative guhaza kubaho amakimbirane dore ko nta buyobozi bwari buhari habaho kurwanya arakomereka birarangira ukurikije imyitwarire y'inzego z'ibanze muri aka karere ka Nyagatare nta watinya kuvuga ko Muzatsinda Elias ashobora kuzicwa Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyagatare